mwana wawe uri hano? Ndanga. Amakuru se? Amakuru ni meza. Usigare ku rugo rero mbaye ngiye. Ndagaruka mu kanya. Wangu. Sawa. Hari aho nerekeje. Hano ko papa yagiye undi bahamagara sheri wanjye. Reka ndumuhamagare aze tube twiganire. Halo. Meze gute sheri? Amakuru ariko kwabuze. Nareba kumbeye nyine kagira ngo tube twiganirira. Ngiye kwituza. Sawa narebe bangu. Sawa. Ntabwo kiremeye cyane. Meze neza. Ariko komeza twaraburanye. Hari haciyeho iminsi rero. Hari haciyeho iminsi rwose ndetse ari myinshi. Tugatuma twicara ngaho tukaganira. Amakuru ya higeze. Amakuru ni meza. Nawe mama arigurishije cyane. Ntabwo ari cyane ariko akazi ni kenshi. Akazi nako aba ari kenshi. Nyine hakugombye kugerageza nyine ukuntu twabonana bidatinze cyane. Umuntu azagerageza gake gake nyine. Kuri hano wenyine abandi bagiye. Hari ahantu nyabicyara hamwe ngo ntabwo ari butinde. Mu kanya wabona. Noneho ndamubona. Aya. Unari gufata biba biteye mu nzira bigira bitera hano ni byahiye umuntu ko ntabisize hano umuntu se rwavuye n'ibiki birimo ko muri iyi nzu ntabisize gusa amaye noneho sinzi umenye niyo wavuye ese ko wumva ruremeye uremeye amaye no kwasa nibwo twatarama ibi bintu byavuye hehe reka ndakaza umuhungu wawe niko bari egera hino hano nkubaza nikoye ibi bintu byavuye hehe Icyo se mukazana yawe bizanye. Mukazana wawe mutaga. uriya wari wicaye aha Nakazicara. uriya ni umukazana wanjye Hano mukazana wawe. niwe wazinemera Niwe wabizanye rwose. ugenda muhera hehe musuhuza kuko urebe kumubutane ariko abagabo turi ibicucuwe kwenda kumubutane ndamuhera hehe musuhuza Ntabwo ari bumuhere. Kenda nze nihagarare ho nyine nk'umuntu w'umugabo nihagarare aho byakizaho ntego bijyana hirya aho ngaho ko nta musuhuza uraho mukobwa amakuru none se bimeze bite nibwo bwa mbere nakubona hora nuko mudakunda kugenda nanjye ndi uwino. nawe uri uwino? Uwina? umusore wanjye se mwari muziranye? noneho yahise twari tuziranye. Nta kibazo nanjye rero hari akantu ndi gukora mwe muganira nuza kugenda usezereho. Nta kibazo.